Bosi mwiriwe neza? Mwiriwe sa Joli. Subundi amakuru yawe umeze neza, akazi karagenda? Yewe urebye ndaho. Ariko bosi ndambiwe no gukora aka kazi rwose. Ariko subundi sa Joli, kuva wabaho wakwitwa Joliji, hari ubwo wari wumva umuntu wishwe no gukora? Bosi ntago ndamwumva, nta naho biraba, gusa ntago ari njye ugiye kuwambereshwe no gukora. Never. Ariko ubundi boss, uzi ko washize amezi atandatu yose ntahembwa? Yewe habe n'igiceri cy'icumi rwose naba narafashe. Abasha Joli, ugize ngo iki ngo ntabwo wigeze uhembwa? Reka nkubwire rero nshuti yanjye itangaje, impamvu utahembwe ni uko nta munsi n'umwe wigeze ukora. Bosi ugize ngo iki ngo nta munsi n'umwe nigeze nkora? Ibi ntabwo byumvikana, ntibinashoboka rwose. Erega tuza sha Joli, ahubwo mbwira, ubundi waba uzi iminsi igize umwaka? Bosi ni 365, ariko rimwe na rimwe igiba 366. Aha ni byiza cyane, maze kuyibara. Ahubwo mbwira, ubundi muri iyo minsi 366 wewe wakozemo iminsi ingahe? Aha none se ubundi sha Joli, niba umwaka ugirwa n'iminsi 366, ubwo umunsi ugirwa n'amasaha angahe? Bosi umunsi ugirwa n'amasaha 24. None se sha Joli, ndagira ngo mbarire, ubundi mu masaha 24 agize umunsi, wowe wakoraga amasaha angahe? Bosi natangiraga saa 2 nkageza saa 10, ubwo birumvikana nakoraga amasaha 8. Aha ibyo nibyo cyane rwose. Ariko se sha Joli, ubundi ubwo uramutse ubishyize mu buryo bw'imigabane, wabona ko wakoraga amasaha angahe ku munsi? Bosi ubwo nyine bisobanuye ko ari amasaha 8 ugabanyije amasaha 24, aribyo bibyara 1/3. Aha aho ni sawa sha Joli, noneho ubaye umuntu w'umugabo. None se ubundi sha Joli, ubundi waba uzi 1/3 cy'iminsi 366 ariyo minsi igize umwaka? Bosi ni iminsi 122, birumvikana cyane rwose. None se sha Joli, ndagira ngo umbwire, igihe wakoreye akazi kanjye wigeze ukora muri za wikende? Oya bosi, ntabwo nigeze nyikoramo rwose. None se sha Joli, niba uzi kubara neza, mu mwaka dufitemo iminsi ya wikendi ingahe? Bosi ni iminsi yo ku wa gatandatu 52, n'iminsi yo ku cyumweru 52, byose bigora n'iminsi 104. Ibyo ni byiza cyane sha Joli, kandi urakoze cyane. None se ubundi sha Joli, uramutse ufashe iminsi 104 ugakuramo iminsi 120, wabona usigaranye iminsi ingahe? Bosi hasigara iminsi 18. Ikindi kandi sha Joli, nibutse ko najyaga nguha ibyumweru 2 by'ikiruhuko bya buri cyumweru. None ndagira ngo ufate iyo minsi 18 yari isigaye ukuremo iminsi 14 y'ibiruhuko najyaga nguha, umbwire iminsi irabisigaye. Reka numve, 1, 2, 3, 4. Bosi hari hasigaye iminsi 4 rwose. None se ubundi sha Joli, ndagira ngo umbwire, hari umunsi waba warigeze ukora ari kuri Noheli? Oya. None se hari umunsi waba warigeze ukora ari kuri Bonane bwo? Bosi nabwo nta munsi nigeze nkora ari kuri Bonane. Aha sasa rero, niba iyo minsi yose utarigeze uyikora, ndagira ngo umbwire, ubwo hasigaye iminsi ingahe wakoze kugira ngo bariyo nkwishyura? Bosi nta n'umwe usigaye. None se sha Joli, niba ari ibyo ngibyo, turaguhereza umushahara w'uko wakoze iki? Ahubwo twakabaye tuguhamagariza polisi ikagufunga, kuko uri ahangaha unesha umutwe gusa nta kindi. Gamva imbere, genda cyangwa uhamagaze polisi igufunge. Ntago mbyumva. Yewe Samu, mwaramutse. Ngo iki, urumva ngo urahamagara mu izina? Ubundi wakwiye kuza umpamagara bosi, wanyumvishe neza? Yego bosi,
None se ubundi shajuri bishoboka gute ko wafata abatenye zakaguzwa amafaranga 15,000 wangiza wowe ukazigurisha icyatanu ahubwo nonaha ndagira ngo ubinsobanurire neza rwose nge ntago mbyumva bose rwose nge ntago nigeze ngurisha amabatirane ku 1,500 none se ubwo wagurishije batiri zingahe noneho ubwo niba utabeshye na amabatiri 20 nagurishije rwose bose ngo iki batiri 20 zakabaye zigurwa 15,000 ukazigurisha amafaranga 5,000 ibi rwose ntibishoboka pe uziko ushobora kuba turatsindira tukaba tutabizi